Iyi attaque mwayumva. Shadarake Bing Belo. Rwose ngo Inyuma aho ngaho hari ba Bigirimana Bedi. Hari Mamadi Cheri gusa nanone muri Rayon Sport. Chelsea noneho amaye ni hatari. Hanyuma se, 11 wenda bose ni Umwarabu wajeje gukina gatandatu, ariko bakaza gusanga gatandatu mu buzima bwe bwose ntarayikina. Umwanya we ni 10. Ikibazo Ariko ngo kimwe agapira arakanyura. Ntabwo yabonye se afunga umupira nka Neymar? Nibaza ikibazo biraza. Biriya nanjye unjyanye muri test Ah, wabikora se. nzi ko ntibwagira agafoto ko kugira utujongera nadutera ugahitamo Ya, nazo amasezerano watera. twajya mu kibuga sinzongere kujya. Ariko- Ntabwo wibuka wa mutipe w'umwarabu wazananye n'uriya musore Yusef Rab? Uribuka akiza uburyo agapira kanyuzaga ku itaka? Oya, tudatinze no muri ibyo, hari uwo byananiye ariko arawukina, arawubasha. Aya. Vinicius Junior muramwibukamo, muzana bwa mbere muri Real Madrid, udukoryo twaranze. N'uriya Nuza Dembele, udukoryo twaranze. Theo Hernandez muri Theo Real Madrid. Hernandez muri Real. Njongera ebyiri Yaranze zaramunaniye. njongera. Ariko uyu Ah, munsi wa Beba none ni impano. umupira batera, cyakoze uwatubeshye bya nyabyo ni Desti, Sergio Desti, wa wundi wagiye muri Barca. Umwe défenseur. Siko no mu itente yabaga afite 54. Hari ukuntu baretinga abakinnyi ngo ubuhanga bwabo no mu itente muri biriya bintu FIFA ikora. Ayaya, yari afite mirongo itanu na kangahe, kandi ko muri mirongo itanu na kangahe mu itente ntaba atsimbuka, aragenda bikanga. Ariko reka tureke kubwira abantu Icyo gutyo, nibaza. ahubwo turebe gutya, tubirebe muri ubu buryo: umwataka mwiza akwiye kuba afite izihe qualité? Ese izo qualité arazifite? Iya mbere umwataka mwiza qualité agomba kugira ni ukumenya guhagarara neza Mu kibuga. Mu kibuga, mu badefanseri nyine aho agiye kwataka. Ese ibyo uwo mukinnyi bazanye arabifite? Ko wabashije kumureba, ibyo bintu wabitubwira ko abifite? Icyo ni Ikindi icyo cya kabiri. tuzareba twebwe. Yego, ikindi cya kabiri, ese kuko umwataka mwiza aba agomba kuba azi kudepoza mu izamu, izamu yararigize irye. Uyu munsi wa none ntago Karebu yafashaga cyane abakinnyi bandi bagenzi be Jiro gukina. Rimwengu, Jiro Na Rimwengu. yari umuwinga. Reka tujye kuri Jiro Rimwe. Yari umuwinga. Aya, reka tube tumuretse tujye Oya, kuri mwataka Karebu. kiriya gihe Reka ari tujye kuri Serpong. Karebu. Karebu ni gake wari kumubona agufasha mu gukina umupira, mu kuwutusha, mu kugira ibiki ngo murahanahana, oya. Ariko ibitego yatsindaga mu mupira byonyine, ahindukire aradepoza mu izamu, yamaze gufata izamu mu mutwe. Ariko Bya bindi Bobo- abantu benshi bajya bogeza bakavuga bati izamu arirebamo. Nka Niyo yaba Cristiano atari Ronaldo, kureba sibyo? Ni urugero. bikijyana, Na Cristiano Ronaldo, reba uyu munsi wa none, aba ari agakoryo, aba ari agapira ateye atabishaka. Reba ba Olivier Giroud. Mbega umwataka azi izamu aho riri atitaye, kuko ibyo ngibyo ahantu bituruka ni mu buryo yatsinze ibitego byinshi. Cyane. Iyo utera mu izamu inshuro nyinshi, no muri session zawe z'imyitozo ugatera mu izamu inshuro nyinshi, icyo gihe iyo qualité nawe urayigira. Ariko ikindi kintu ku mwataka mwiza, byanga bikunda agomba kuba afite speed n'umubiri biri balance, sibyo? Afite imyaka Biri 20. balance, bijya kungana, sibyo? 20 yatangiye Ntabwo gukina ari ryari? Mwumve icyo Ntabwo ari kintu. mukuru. Agomba kuba afite speed n'imbaraga z'umubiri cyangwa se igihagararo bijya kungana. Reka. Hanyuma ibyo ngibyo uwo mukinnyi arabifite? Benga wamutatse, wakoze ibiki? Oya, njye Ibyo ntabwo bintu. nagize. Umva, njye nkubwire, njye mbere na mbere ndabanza kuvuga ati: "Se Rayon Sport ikeneye rutahizamu umeze gute?" Mbere na mbere naho Thierry ibyo byari kumbwira Byanga bikunda. 20 yo kuri Wikipedia ye yo yihorere, yo yihorere. Ahubwo Tsie, dushobora kuba atatwibagiza tubeshya. akantu kamwe, sibyo? Atatwibagiza akantu kamwe. Yaba umwataka Rayon Sport ngo ikeneye ngo ni muntu ki? Abataka bose adafitemo izo qualité Oya, ntabwo aba ari umwataka. nta Nyine kintu kirimo. umva, njyewe mwataka mbere na mbere Rayon Atsinze Sport ibitego ikeneye. 20, ndabona Rayon Sport yatangaje ko atsinze ibitego 23, ariko narebye bwa mbere 20. Aho Nyine. wari warebye. Uretse no kundebera kuri Wikipedia y'igihe amaze akina ndetse na noze ye, uburyo iyo bagiye kuzana umwataka nk'ubu bahita bareba nka se zimwe nziza yagize, akaba ariyo nyine bahita baza bubakiraho nyine umu agent. Cya mbere cyo umu agent agiye nk'urugero, reka dufate nk'umwana wo muri APR, Mamadou Sy, umu agent we agiye kumugurisha ntabwo yazana saison yo muri APR. Reka reka. Ni nk'uko n'uyu Wataru wajya kumugurisha ntabwo ajyana i saison ye yo muri JS Kabylie, ahita ajyana iyo muri APR, ati imikino Ariko 10 bimariramo. n'ingahe, ati ibitego uzi uburyo bimariramo nyine, ashaka cyagiye. Kuko n'uyu nguyu bajya kumuretinga, uyu wa APR yazanye, barebye saison 2018, 2019. Rero njye icyo nashaka kuvuga, Bobo, umwataka Rayon Sport ikeneye, ifite Faringanyi tutazi uburyo azaza ameze, gusa ni Faringanyi ntabwo ari umubora. Abantu batazabyese, Fall Ngagne ntabwo ari umubora nyine, ni umufinisher. Noneho bafite n'uyu Abedi. Abedi ntabwo wenda wamenya nimba ari umubora cyangwa ari umufinisher, birangora kubimenya. Gusa bo nk'ikipe ikina nk'abataka babiri bakeneye Abedi ni umubora cyane kuruta uko yaba umufinisher. Rero njye Umubora no ku mipira yo hejuru. Ntekereza ko njyewe iyo Abedi w'umunyarwanda Biramahire. Oh, okay, Biramahire. Biramahire. Ariko qualité mwataka ntago ari umubora cyane. Nyine. Ntabwo ari uko. Oya, ariko njye impamvu ndi kuvuga gutyo, Rayon Sport mu bataka ikeneyemo umwe w'umunuze utari umubora n'umubora, kuko nimba Umubora oya, ntabwo yakenerwa, ahubwo Oya, umuwinga. Oya, iyi nuzi system. Nyine mva nkubwire, iyi system umutoza uwo nuzi. Wita ngo ni umubora, ntibahise bamuhengeka ku ruhande. Erega Nyine Attaque y'umubora iragora. Bobo, umva ikintu ndi kuvuga. Reba bitewe na Alvaro system Morata. bitewe Reka nyine, umva mbanze Alvaro nkubwire. Morata ni umukinnyi wakifuza kugenderaho saison yose. Mwese bamugendeyeho. None se nyine impamvu ntabwo yari umwataka mubi, ariko yari umubora kurusha Ariko uko atsinda ibitego. Tuvugishije ukuri, muri iyi minsi ya vuba umwataka mubora ubundi Nyine umva, oya, manze mwumve icyo nshaka Washayininze kuvuga. w'umugabo. Oya, manze mwumve icyo nshaka kuvuga nyine. Reka Nyine duhere. banza wumve igitekerezo cyanjye, wange kugishyiraho cyo. Impamvu njye ndi kuvuga gutyo, imikino y'umutoza Afahami Harotifu akinisha abataka babiri, ari umwataka umwe akenera. Burya ba nomero 10 be ntabwo akunda wa nomero 10 nyine ukina 10 10 cyane, akunda nomero 10 ukina mu kibuga hagati cyane. Noneho muri ba bataka be babiri akeneramo umwe ukina nk'umuplaymaker, ariko nawe n'ubundi nomero 9. Nibyo yakinishaga uyu Boateng Mensah, ahita amuzana buriya Boateng Mensah akina nka second striker, kuko yari afite Sunzu Bonheur nyine wabaguri hafi ya box, kuko akenera umukinnyi nyine umwe. Sunzu Bonheur n'umubora se? Eh? Sunzu Bonheur n'umubora? Oya, umubora ari Boateng Mensah. Mensah we nyine Boateng None se Mensah niba ufite Boateng abarirwa muri Mensah- médiane, yabarirwa muri médiane. Nyine Nka nimero 10. bowe aba bataka babiri. Numvishe icyo washakaga. We uburyo Byanga akinisha bikunda. abataka babiri, harimo umwe agarura hagati ariko ari nomero 9. Ubwo byanga bikunda Lotfi marashaka kutubwira ko Lotfi akoresha système ifite umustriker umwe ugomba kuba ahagazeyo, nk'uko waba ufite Mbaoma akaba Fall ahagaze Ngagne hariya, aho ngaho. akanagira na second striker ubasha gutwara umupira Ball carrying nyine, tutembereza umupira. Dore noneho ikintu umupira nabonye njye kabisa. imikinire aprefera, nubwo we atayikoraga neza bitewe n'uko yaragize iriya mikino y'ikipe ya Brentford, uburyo Yoane Wissa na Nuze bakinaga Na n'uyu Mbeumo. Bryan Mbeumo nawe Abataka niko bisa nk'aho ari abataka babiri bose baguruka. Umwe agomba kuza guplaymaking undi nyine, nawe niko abakinisha iyo akinisha abataka babiri. Niyo mpamvu n'igitekerezo cyo kongera amasezerano uyu Abedi cyari cyagoranye. Uyu mukinnyi rero, niba ari ibyo, nkurikije ibyo nabonye, muri bike nabonye, agumayo cyangwa se ntabwo ari umubora cyane. Iyo nanarebye, urebye signing bari gukora muri siporo, urabona ko naho médiane iri kwigwizaho abakinnyi benshi. Urumva turi kuvuga bacira abo ngabo, turi kuvuga abakinnyi benshi ba Guruwari basinye muri médiane. Ntekereza ko bashobora kuzakinisha abataka babiri. Byanga N'ubundi bikunda akoresha médiane abataka bane. babiri. Iyi Médiane mikurire bane. Iyi We mikurire ya akinisha Rayon abanuze Sport babiri, aba Bataka ba babiri. nomero 6 babiri. Iyi Ubundi mu mikinire nawe agahita ashyiramo n'abandi nyine n'impande, ubwo abadefanseri batanu, ubwo bahita baba abakinnyi uko nguko barindwi, agahita bashaka n'umukinnyi n'ubundi ubakinira imbere. Noneho agahita afata ba bataka babiri Babiri. ba bandi ari bwahita harora ati nimba urugero Fall Ngagne agiye, uyu Shadrake niwe, nimba Fall Ngagne agiye, Shadrake arasigara. Cyangwa nimba Fall Ngagne agiye ku ruhande, uyu Shadrake niwe uhita ugaruka ajya ku 9. We Ikintu ni uko nguko kigaragaramo akinisha ni uko, abataka. Byanga bikunda imigurire yose iri kuba muri Rayon Sport cyangwa se transfer zose ziri kuba, byanga bikunda harimo akaboko ka Lotfi. Cyane ko ari no muri Byanga bikunda. ari no muri komite ishinzwe recrutement. Harimo nawe. Bishobora kuba byiza cyane kuri Rayon Sport, ariko ntibaze kutubeshya nka mu mikino 40 ibitego 20, oya. 22. Ibyo si Njye ibintu byo kuri Ahubwo twe Wikipedia turaza ntabwo kureba, mbyemera. twe turaza kureba nagera mu kibuga aratanga iki. Ni Rayon. Rayon Reka ndabona nkubwire, yatangaje Bobo. 23. Njye niyo mpamvu njye bajya bazana uyu mwataka ngo ni Togimeri muri mukeba, ubwo reka mvuge muri APR, njye niyo mpamvu nigeze mujudginga ngo ibitego bibiri nyine si yabitsinze. Nibutse ko n'ubundi nuze yaje afite Oya, igitego. byihorere. Nyine mva nkubwire njye impamvu, niyo mpamvu hari igishobora kumuzana uyu Mamadusi baje baramukabirije. Uyu mwana yari yaramaze inshundura, ariko nyine ntiyagize, ntiyaje ngo nibuka ko uyu Sheji Buri Watara aza yari yaratsinze igitego kimwe muri Jessica. None ibyo ngibyo tugiye twirebera n'abana bafite igitego na kimwe ngo bazaza tubishe. Oya, nyine njye impamvu ndi kugira, impamvu mvuze uko nguko, batumva ngo ni umukinnyi ngo watsinze ngo ibitego bingahe. Abafana ngo bashiduke. Ndabizi, abafana ba Rayon Sport bakunda Njye icyo mbona, birashyushye. Ntago umupira wenda uzahinduka, ni akantu gato kahindutse. Mbona ko ntago bakiri kugura bareba profil, bari kugura bareba icyo bakeneye, yaba umubiri w'umukinnyi, yaba ku wamubonye hakina. Ariko nanone ikibazo kirimo ni uko bakimubwirwa, mbega nyine atari bo ba nyir'ubwite babyirebeye. Byari kuba byiza iyo harimo ba nyir'ubwite babyirebeye akina, bareba imikino ye Biroroshye nk'itatu. se ko mu Rwanda tubizi neza ko ikintu cyitwa scouting bigoye cyane? Biragoye, bizanagorana. Tuzashukwa n'abashesheri kugeza Se nyine bafite- Njye nabara ko Batende. iri ni ishusho rimwe rigiye kuduha kubona umupira wacu, kuko niba umutoza aje ari kugura dukurikije uko ari kugura agendeye ku bakinnyi azakenera n'imyanya azabakeneramo. Icyiza cyabayemo ni uko yahereye ku bo yabonye, nicyo nakunze cyane abo baba. Njye kandi mbimuziza, kuko iyo urebye recrutement z'uyu mugabo Afhamia Lotfi, ubona hari ukuntu nyine harimo akantu ko kugira nyine akantu ka bene wabo, ukuntu ikene wabo cyane. Njyewe Reba rero neza. Reka nkwereke uburyo Uyu nagikunze. mutoza wungirije udafite n'ibyangombwa bimwemerera gutoza imikino ya CAF, yamuzanye ngo nuko ngo biganye, babanye muri nyine aho mu Barabu iwabo, Njye mbona hari barakurana. n'ikintu yatubeshye. Ongera urebe- Ari mukuru uyu murotifi wundi. Byanashoboka. Uyu Murotifi wundi ni mukuru we seri. Wongere urebe. Nawe yitwa Rotifi. Wongere urebe ukuntu yari aryamye ku bakinnyi benshi bo muri Mukura. Nyine Kandi reka Mukura si nkwereke, ikipe reka nziza, nkwereke, rega sibyo, nubwo tuvuga ngo yatojwe neza, ko si ikipe nziza yasize. Reka nkubwire, sibyo, njyewe nashatse no kukivuga kuva kare. Umutoza mwiza ntabwo ari ugendera ku mukinnyi ngo avuye yatsinze ibitego bingahe, oya. Ekipe nubwo waba wazanye abo bantu bose batsinze ngo ibitego 20 mu mikino 40, batsinze 30 mu mikino 40, ntabwo yaza ngo abitsinde iwawe nk'uko yabitsindaga ahandi, kuko ikintu kibamo, ekipe ikina nka ekipe. Niba mufite uruhande rworoshye, wenda ari nka kabiri, ari rwo ruhande mufite rworoshye, bazajya barunyuraho buri kanya bajye kubatsinda. Kandi ntibibaho ko ekipe nziza ni indefanda neza, ni iyataka. Niba gutsinda ibitego bitatu, ntabwo uri bumbwire ngo urajya byose kubyishyura 100% ngo ubyishyure. Reka reka, uraza gushaka imbaraga zibyishyura, ari nako imbaraga zitakara mu kubidefanda, kuko mufitemo cya cyuho cya wa mwanya. Ahubwo ikintu kibamo aho ngaho ni uko murabanza kwanza mukamenyana, mwe bakinnyi, mukamenyana n'umutoza, mukamenya uruhande rufite imbaraga nke, ku buryo nimuzajya no gukina muri shampiyona muzaza muzi uruhande muri vide cyangwa se uruhande mudafiteho ubumenyi bwinshi, Cyane. ku buryo muza kubucoveringa. Rero kumbwira ngo yaguze abakinnyi azi, njye ni ikintu nashima cyane, kuko azi imbaraga zabo aho zigera, aho zigarukira. Abandi azongeramo ni abo akeka ko barengeje izo mbaraga. Gusa Rero, icyo gusa gihe nanone njye nta kibazo mbibona nanone kuri uyu gihambaye. Iyo uyu urengereye mutoza birapfa. nyine. Ariko nanone iyo uzanye iyo système, hari igihe iguhira Oya, kuruta uko wari kuzana. Nanone reka nkubwire, Bobo, hari igihe umutoza nawe Afhamia Lotfi ugasanga wenda nimba tuzi ko nk'umukinnyi batumvikanye muri Mukura, nimba yarigeze gukorana, wenda nk'urugero uyu musore Prince bazanye, abayobozi ba Rayon Sport barabizi ko kugira mushyirire gatatu azemera agahengekaho umuntu wo muri Axe. Oya, ibyo ntabwo wabyemera. Ngo nguki we akigera mu Rwanda yababwiye ngo uyu mara akora iki muri Rayon Sport? Gusa ikiriho Nyine reka nkwereke, sibyo, uyu munsi wa none umutoza Carlos Alós Ferrer, ni Carlos, ni Spittler yabwiye Sahabo Hakimu ko atari bwongere kumukoresha. Byagenze gute ku mutoza wakurikiye? Nawe niko yamu Haba hari ikibazo Oya, kuri ariko uwo muntu. Umukinnyi we ntigeze amutoza na rimwe, ngo ni uko nyine ngo atigeze agira uruhare mu kumuzana se. Oya, habaho ikibazo aho hantu. Niba utazakorana n'umuntu, umubwiza ukuri, pana biriya byanyu ngo byo kubeshya beshya, ngo ndakubwira ngo ngihangane gato. Oya, bwiza abantu ukuri, babwira uti uyu mukinnyi ntacyo azamfasha, nubwo mwaba musanzwe muzi ngo ni umuhanga. Nk'ubu urugero naguha, nsanze mu ikipe yanjye njye ngiye gutoza harimo umukinnyi nka Jabel, si umukinnyi mwiza mwemera, njyewe ntabwo namutoza bitewe n'imikinire ye, yanyicira ikipe kuruta uko yayifasha. Ibyo ni ibintu Abanyarwanda dukwiye kumenya, tukabwiza abantu kuri, tukababwira tuti nubwo uyu mukinnyi mumwemera, ntabwo ngende bumukoreshe bitewe n'imikinire yanjye. Urugero naguha rundi, sibyo, reba uyu Mugisha Gilbert. Si hari abantu benshi batamwemera ko ari umuhanga? Nanjye Nawe nturimo. Nanjye None kuki utamubwiza ukuri ugiye gutoza ikipe ngo umubwire ngo Nahita ntabwo mwirukana. nzagukoresha pe? Mbere yo gusinya amasezerano njye mwabanza ye mukayasesa. Hari ukuntu mutamu nyine, Abanyarwanda twishyiramo akantu ko kubembekereza, ko gushyiramo akantu k'imiyaga ukuntu, kandi mu by'ukuri ibyo bizakwicira imikinire. Nk'urugero ntabwo uyu munsi wa none iyo ugiye Dusoza. kubeshya umuntu yego, dusoza, iyo ugiye kubeshya umuntu wenda hari ikintu kimwe mutumvikanyeho, ntumubwire oya idafite ibisobanuro, aragaruka akaguhatiriza. Ariko iyo umubwiye oya idasaba ibisobanuro, ukamubwira ati oya, Ntibikunda. ukagenda, ntibikunda, ukagenda, icyo gihe ntabwo yongera kwensista ashaka icyo kintu. Nk'uyu munsi wa none uzabibona ko Gilbert umutoza ashobora kuzamukoresha kuko hari icyo amubonamo wowe utamubonamo. Niba akimuha, reka mukoreshe gutyo. Hanyuma nawe rero umutoza kuba hari abo adashaka, ni uko azi ko batazakora. Wenda ingingo tuyiveho. Twe tugeze muri Polisi mu munota umwe umwe. Ejo Ben Musa yatangaje ko rwose ari tayari kuba yatwara igikombe agikuye mu maboko ya APR ndetse na Rayon. Ati ngiye igikombe rwose ngomba kugitwara. Polisi niyo saison ya nyuma yo gutwara igikombe cya shampiyona. Buri muntu umunota umwe umwe, iminota 2 yonyine irahagije. Bobo, duhere kwa Bobo. Icya mbere, birashoboka. Yanerekanye Nk'uko paka ku munsi byatangiye. w'ejo. Yego, birashoboka. Ni Nk'uko transfer nayo yavugiwe aho ngaho bwa mbere, Benga nawe yaripuye. Benga niwe wayitangaje. Icya mbere cyo birashoboka, kuko na saison yashize natangiye mbibabwira ko bishoboka, ariko ikibazo cyabaye umutoza, mwarabibonye mwese, ni nayo mpamvu uyu munsi atagihari. Rero kuri Ben Musa nk'umutoza wanyuze mu Rwanda, umutoza noneho udasanzwe uzanamo ikintu cy'icyene wabo cyane, mbega utazi.